Bazi busibwo. Ubu nibwo mwana, ubu nibwo. Terura, gira vuba, terura. Ubwo Tugende. Akaze nigendere, ubwo nta kundi byamera nyine. Nuze isafuriya ishyira hariya, wenda usibye Ahubwo yakaza reka agatagwa agakarita. Njye guherayo. Ndagiye njye rwose, ubu ngubu nta mpamvu yo kugira. Ese peti, agakarita nturakabona? Karita ndayibonye. Ibi ni ibiki? Ubonye iki? Ayiwe, ubugari bwanyu we! Ayiwe! Ayiwe! Ese bigenze bite? Ayiwe! Ubugari bwanyu! Ubugari ntabwo bavuga ko ntabuhari. We, akazi k'uyu munsi no kubura n'umwana w'ikiro. Inyanya ndazifite sha, inyanya ndabona ndazifite, ndaburikira amavuta arahari. Mfatirize imbabura vuba vuba, njye kwa Kanyandekwe, njye gukora. Ese ko nta n'ikibiribwa sha? Ndabona utuntu nubonye cyazana Imana, nkabona n'umwana w'ikiro. No mu bayede baranabuze abana b'ibiro. Reka njye kureba ikibiriti, reka njye kuzana ikibiriti. Aha abagabo b'agasafuriya kamwe b'iki gihe ca n'abagore b'iki gihe nsigaye nanabarusha no gucana. Ibyanjye ni pafu sha. Kanyandekwa aranyiyicira uyu munsi. Kanze nshake n'akandi kantu ndi bukore vuba vuba. Gusa aya mavuta yaba yahiye koko? Ntabwo arashya. Ndakurikira inyanya kuva iyo nzifite, inama mfite byose. Nyagasani, Simana yazamfashe kuko nkanashaka n'umugore bikagira inzira. Aka kazi k'uyu munsi ko ha amavuta yaba yahiye, yaba atahiye, ashyiramo njye niko nabaye ha. Reka nshyiremo inyanya ngire vuba hakiri kare, ubone uko nkora aka gasosi. Ibyo y'uyu munsi ku buryo ukundi burya yameze neza cyane. Iyi sosi y'ubugari ndaje nyitekere neza. Ngo abagore, njye nshaka umugore w'iki se? Ariko ubundi nk'uko mbyimenyereye ibi ngibi, yaza kuza gushiririza aha. Ndumva nta kindi naba nsigaje rwose. Isosi ntabwo iri buninze cyane rwose sha. Imana indinde umuntu saa sita. Imana imfashe rwose, Imana imfashe rwose uyu munsi rwose. Nyagasani Mana, ndagusenga rwose umfashe bose. Wagira ngo baba bapimanye amasaa sita, yaba amasaa sita, amasaa sita, ukajya kubona umuntu ngo araje, kandi bose baza basanga nahishije. Kangire vuba ahubwo, ngire vuba nigira mu nzu, ahubwo bataza kuza kugira ibyo baza bansabirizaho. Nabikoze ra, amazi yanjye arahiye, agasosi mba nagapisi. Ubu babafunguzi bari hafi cyane, bari hafi, baba barekereje. Kangabanya aya mazi. Nyagasani, inzara mfite, inzara mfite! Abandi bajya bavuga ngo babanze ubugari, yewe nabanje isosi sha. Ubu si itamfata mu nda, ubu nari kubigenza nte? Ariko banza Karori asigaye acuruza ubufu bwiza muri iyi minsi, asigaye acuruza pe. Ye baba we, ye baba we! Ye baba we! Akazi k'uyu munsi ndagakora pe. Akazi k'uyu munsi nyamara Karori we. Yo! Reka mbanze numva uko byari bimeze. N'isafuriya yari inshyiriranye, ngire vuba. Yewe we! Nze nshaka uburyo ko se zirangegera ubu ngubu. Nyagasani Mana, ubu ngubu zizatangiye kumarira. Reka mbe mpfundikiye ubugari n'iyi safuriya. Ndenzaho nisa nibase ko ndabaza ab'iki gihe, nyagasani, aka gasosi se reka mbe nkashyushyemo, ngishaka agasenda mbone njye gukora na kariya kazi, kirimo n'utuzi dukeya nimba kari kakamye. Mbega isosi, nyagasani nyirimuwe! Iyi sosi ni iy'amateka pe. Abashyitsi ba saa sita bataza kuza kumfatirana kuri tuno tuntu twanjye pe. Iyi ni isosi wamaye, reka mbe nishyira mbe ndizi noneho ndashaka. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Ariko aba bashonje, nyagasani nyirimuwe, ubu ngubu baba banshaka we. Ese ko wita Ah, kubera Mwiriwe, mwiriwe. Mwiriwe. Ah, bite boss wanjye? Sha, ni sawa tu. Aba bashonje nabo baba bamenye yuko nahishije, nze ndeba bari. Ah ah. Nshyiraho agatebe ndabaza, ariko ubundi ko mutaza ko ari karibu iwanjye ra? Basha, twaje kabisa rwose. Nuguhera ku muharo. Umeze ute se, mana? Akira chesi mwana. Bimeze bite se bwana we? Usigaye uri Ewa, nawe nawe. Nose bwana we. None imbabura nakumva none ishushe bya danger. Mbese uragenzwa n'imbabura Se cyangwa uragenzwa n'ibyo Uyu munsi none n'ibyo none natetse? ndabipimye byatanda, ndabipimye pe. Ndi kubona hariho Sha, reka n'isosi. mbanze mbabwire. Rwose uyu munsi ndabipimye rwose. Reka nkubwize, sibyo? Eh. Kuzana iwanjye ntabwo wagenjejwe n'isafuriya rwose. Ariko se Mu by'ukuri dore nateretseho na kariya gasosi rwose, nawe nubwo murimo kureba hariya ngo Kariya n'agasosi? Ubugari Ariko se buri Ariko banyarwanda, ariko ubundi uragenzwa. None umva mubwire, umva none ukuntu bimeze, none sasa ukuntu none bimeze. Nje kureba, nje kuza nyine kureba nyine ka kantu nyine kanje kureba nsubiye njye i Kigali. Urumva bwana we? Ngiye kureba nyine ka kadi kugira ngo njye i Kigali, ka kadi kanjye nyine kame nyine nigendere. None se ko mbona Ibyo gusa. Ko mbona nzanye ibyo sose nkumva uvuze nabi. Mbese uyu mukobwa ko utamumbwiye? Umukobwa se? Uyu mukobwa we uri mushiki wanjye, nta kibazo nyine wamekeje kugira ngo hatagira umuntu n'umwe Musigarane se? umbangamiye. Eh? Musigarane ariko. Ya, ibyo ngibyo ntabwo, oya, ibyo ntabwo wabijyamo ibyo ngibyo. Ariko rero mva nkubwize ukuri, sibyo? Iriya sosi yawe, iriya sosi nako yacu, ngomba kuba nyiriyeho ukampa n'ubwo bugari wayitekeye nkabudaho ahubwo sinzi Oya, nabuzane tubanze tuvuge. Wowe abo barabona ni mama y'Imana. Nose ubugari nose watetse isosi yonyine nta bugari? Ese peti, zana ubugari twirire mwana. Peti. Ah, nimba mukeneye kwicara ngo tuganire, ni tuganire, ariko ibyo bugari twicare, ariko Oya, kiri cyo ntegereze ubwo bugari n'iyo sosi da. Ahubwo tugire N'iyo vuba, kandi njye ndashaka ntegereza kwigira mu kazi, ariko n'ibikugenza ndabigwa, uba wicaye hagati. Kamicara aha ngaha nta kibazo, ndebe ko Ibyo mbwira. ubwo bugari Ndebe n'akantu kabi ngambwira rero. Nose mwana, ko wambajije iby'umukobwa? None se man, sister, nta kuntu waba wihengetse hano ukava ku zuba koko? Ubundi ryari rimereye nabi. Erega nawe uzi ubwenge, nawe uzi Aka kana kureba. karanakeye. Wamubonye se? Sha, ni iki kizu cyanjye njyenyine. Uyu mushiki wanjye, uyu Ni mushiki wanjye bwite, kandi urabona ko we ari mwiza bya danger. Si mwiza se? Ahubwo ikibazo wowe sinanamugwa wowe. Wowe umuntu nkawe ahangaha nkakuvuga, ariko ko ukanabonye ima ugaba ushaka kuvuga ngo ntabwo mushiki wanjye koko, ibyo bintu bibaho? Hmm? Abagabo barabona pe, ariko abagabo barabona. Uragenzwa n'ubugari, ugenzwa n'isosi. Ese Ariko, kuki bari kuvuga umva, ubugari ukaraba? Ubu ngubu si urabona kariya gasosi ntetse? Eh. Ubu sha, umva, negereje nimba hari Imana yanyikubitira nk'agafu nkagasonga rwose ukabyara we. Nurebe nuriya muntu. Ngaba se wenda kame, wenda tugasangire ku gasosi, Oya, wenda usigane oya, gakeya. Tubyigizeyo. Koko, ibi ni ibiki? Ubu ntabwo uri ufite aho ngaho koko? Ariko ni impamo Ufite y'Imana. isosi yonyine nta bugari. Iyo sosi ukuntu imeze kuriya n'ukuntu imisa neza cyane, ntabwo idafite ubugari, ntabwo bishoboka. Ibyo ntabwo bivaho rwose. Ariko Ahubwo wowe urumva, wowe ugerageza rwose wenda umeho nzane na kadi yanjye, ejo nzabone uburyo njya i Kigali mu mujyi. Wigira i Kigali? Eh. Ubwo ugiye se muri za diro zawe namenyereye? Eh. Cyawe. Nubizi se mwana we? Ni ukwicara uguruka. Eh, bya danger, no kuguruka byataye. Reka noneho nkukure inzira ku murima, inshuti yanjye, urabizi ko turi n'inshuti pe. Ndabizi pe. Ntacyo najya ngo nkwime, ubyumva? Wenda nawe ubashije gutegereza ka gafu, sibyo? Ubashe gutegereza kariya, nk'uko nabikubwiraga muvandimwe, ko nta kintu narya ngo nkwime. Kabisa rwose. Ariko akana ariko ni keza. Ako se kutangura wowe kumeze wowe, sibyo? Nta nzoga nangura nibura ngo ndagwa mushiki wawe, nta kintu kimwe kirimo. Urumva ntabwo ari Ndabizi kunezero bwa, reka nkurebe, reka ritumvire ahangaha n'ubundi ndabaza. Iyi ndebe rwose ejo nzizamuke. Tugende. Tugende naza n'ikarita. Umva se. Aha nanibagiwe n'agasosi kanjye. Nzajya i Kigali nka saa Reka 11 gutya za nimugoroba niba nzagerayo. Harya wibagiwe isosi? Nanibagiwe isosi. Ubwo se kuyintwaye kare noneho wamupetiwe. Mbwira mwana, mva numbwire, ujya numbwire, nakugira ngo umuntu si aba yateka izi isosi ntabwo ari ibyo, ntabwo bishoboka. Ubugari bushobora kuba buri buriya. Ubwo se tukabigenza gute kugira ngo ubugari tubutwarira nibura, kugira ngo nawe abone ko n'ubundi nawe inuze ari bibi kuba igisambo. Ushaka ukuntu tubitwara. Reka ndebe niba ubugari koko niba Ndabona ari bwo. Ese nturakabona? Ngiye kukabona. Ndaje. Ntabwo kugira ngo umuntu w'umugabo abe yateka isosi yonyine, ntabwo ari ibyo se bibaho. Ahubwo reka ndebe ntuze yoza akubitisha. Ubu koko nuko ngo ntabwo utetse ubugari, ahubwo se akanumva n'ahangaha aho yakojeje mu isosi, ariko sizi ko ubugari utetse. Sha mbabwire. Ushaka ubugari. Ariko se Urazi busibwo. Ubu nibwo mwana, ubu nibwo. Uragira vuba. Ubwo akoze nigendere, ubwo nta kundi yambaye nyine. Nuze isafuriya ishyira hariya wenda usibye Ahubwo yakoze reka agakarito. Njye guherayo. Ndagiye njye rwose, ubu ngubu nta mpamvu yo kugira. Ese peti agakarita nturakabona? Karita ndayibonye. Ibi ni ibiki? Ubonye iki? Ayiwe, ubugari bwanyu we, ayiwe, ayiwe! Ese bigenze bite? Ayiwe, ubugari bwanyu! Ubugari ntabwo bavuga ko ntabuhari. Ama n'iki ngiki nacyo, ariko munageze wamara ukamuzana ko babara nagupfukamiye rwose. Ubundi se ni ukubera iki yari yahakanye ngo ntabuhari? Imana ndayigu Isosi uyifite? Ngwino nyiguye rwose, babarira, ngwino dusangira ariko. Igisambo kibi pe! Urabeshya ngo ntabwo uyifite wowe. Ubusambo bwanjye bunanguzeho. Isosi ni iyihe? Ariko se wambabariye wowe ukabyara, wambabariye ndagusabye, bashize wowe ukabyara. Wenda Oya, uretse kongera gukoramo, ariko basi uzane dusangire, ndakwaka isosi. Basi mpereze, mpereze, oya, mpereze ariko. Nabanza yizane, nabanza azane isosi. Wowe ubusambo bwawe. Ntabwo nabucitseho rwose, nabucitseho, wambabariye. Ubusambo bwawe bwose. Ariko banza umpereze. Oya, geza isosi rwose, mbabarira. Ubusambo bwawe. Mwese muba mwaje mwabikora. Igisambo igihe Genda cyose. ubanze uzane isosi. Mbega umugabo kubwiraga ngo burimo kugira ngo uzi ubusambo bwiwe. Mbega igisambo! Nawe ndeba nawe uvuga ngo ntabwo ari, ngo ntabwo ari ubusa ubwo ari. Ariko wari umukoze. Ndembera daje maye. Uriya muntu ni igisambo pe. Nawe utangiye kuburya nta sosi. Kamenera mwana use nganje mfite peti mwana jewe. Ubwo nibwo rwose. Baryoshye. Mwaze nakundi. None ndakwemeye none. Wajya ureka no kuvuga gutyo ko kurabona utarumemukiye. Hakurya vuba ngenda Ahubwo shyiraho ndakwemeye vuba jewe. twirire. Ni isosi kabisa, uzi ko ni isosi irimo ibiki? Ariko se wateretse hasi tugasangira n'ubundi ko twabyiyemeje? Rwose. Nyagasani nyirimuwe. Yes. Mbega isosi nanjye ngomba n'ubugari. Aho si kuki? Reka mbihere. Reka wowe rwose. Ubusambo bwanjye nyine bunkozeho. Ubusambo bwawe nanjye nkanjye kubyina kubera ko ewana. Uriya mama yaramannye sha, nkajya nanga kumva, akajya ambwira ngo ubyaye ikibazo. Ubwo ngubwo ngo arakirigasa, nimba yarabimbwiraga gutyo. Agatsinda se ko urakabya ko Akira ngo herata. Wapi, ngira ngo mbisende. We sha noneho ibi ni byo rwose pe. Nakundi. Aho se ubundi wa mugani wabonaga ibi ni ubugari bwose. Avandi. Buno bugari koko mbona bwinshi cyane buriya ugikobonera. Reka mbabwize ukuri. Ahubwo nari Ibyo napfuye jewe. bisangiwe ndumva biryo. Nari napfuye njye, nari napfuye rwose. Ahubwo njye nari napfuye. Ibiryo Ubundi se wabitwimiraga bisangiwe iki? pe, kabe gato kabe kanini pe, ndimo kumva. Ahubwo se ubu ngubu wagize ibiryo ukuntu gutyo utabimara ko twebwe koko utabimara twebwe. Ariko n'umwana wawe wabyara wese ntakamere nkanjye. Sha, ariko ntabwo ari byiza wa mugani. Inda mbi. Inda mbi rwose ntabwo ari nziza. Ntabwo ari nziza pe. Mba hari umwaga. Ngo rwisasira batanu. Na 20 rwisasira rwose. Baravuga ngo ahatari umwaga uruhu rwisasira batanu. Rw'urukwavu. Uruhu rw'urukwavu. Aha. Ariko mama mukuru, ubanza ari mukecuru wawe wabikwigishije, ko numva uzi imigani. Ega nibyo. Uti Rega urenze umwana nawe rega. kunkosora. Umwana Ni rega azi ukubera n'ubwenge. inda mbi nagiraga, niyo mpamvu na buriya nari ndi wa muntu ukunda agasafuriya nkarya njyenyine, umuntu yaza nkakinga. N'ubu urabikunda? N'ubu nuko Ariko twaje ubereye twaje umugore, kugukosora. ubereye umugore, ibyo nakoze byose, najya mu rusengero nkahinduka ADEPR. Ahubwo si ubwo niba wari ugiye kubikora rwose, ko usanze nanjye banakunetse, nanjye nk'umuntu ukuzi neza. Nawe uri umunyabwenge. Ni hatari mwana, ni hatari kabisa. Ubwo se Aba rero, reka nkubwire mukuru. Yo. Nawe muvandi, urebe ibi biryo turimo kurya, wakora ku buryo ukuntu nishimye, niyo haza n'abantu 100 twasanga.